Ndagusuje cyane mukunzi wa JTKTTY TV, nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza aho uherereye hose. Uyu munsi wa none nkuzaniye business cyashya, business nziza yitwa Tronsol.life. Iyi rero ni business nziza ushobora gushoraho amafaranga yawe maze ukajya ubona inyungu ya 5%. Iyi ngiri rero ikabitandukanye na zimwe maze imesi mbaha zunguka 30%, 33%. Na ira pourcentage ibigaragaza ko ari business itazarenza iminsi nibura 15. Iyi ngiyi rero Tronsol ikaba yunguka 5%. Sorry, hanyuma rero iyi business icyo urakora niba ushaka kuyikora ukabasha kuba wakunguka, urakanda kuri link iri muri description maze wiyandikishe. Kwiyandikisha ni ibintu byoroshye cyane, hanyuma winjiremo. Ibyo ngiye kukwereka rero, ngiye kukwereka ukuntu urakora deposit, nubwo bamwe namaze kubona ko bamaze kubimenya kuko ngenda mbibona ahanini genda bakora deposit nabo bagashora amafaranga yabo kandi akababyarira inyungu. Icyitonderwa nuko muri izi business ba nyirazo bazifunga badateguje, ni ukuvuga ngo kuyinjira ni ukuvuga ngo ubumaze gusobanukirwa no gufata risk muri online businesses. Gusa nyine iyo uyitangiye tukivuga nta kabuza rwose ubasha kugaruza amafaranga yawe ndetse ukabasha kuba wabona inyungu. Iyi ngiyi rero amake yo gushoramo ni tron 10 zonyine. Icyo urakora rero kareka mbanze mbere kankongewe namaze gushora mangahe, muranyihanganira mfite network itari nyinshi. Urabona deposited amount ni 50 TRX, nangwa ngo nizingizi namaze kuba nashyiramo. Hanyuma rero nawe urahita uhinguka kuri page imeze utya, hanyuma kandi kuri hano kuri deposit. Numara gukanda kuri deposit baraguhereza address yo kudepositingaho. Ya urahita rero ukanda hano kuri copy, uraba wayikopinze hanyuma uze muri trust wallet yawe cyangwa se Binance yawe, maze naho ushyireho amafaranga ushaka gushyora ariko wayashyize mu matrons. Abantu muzi gukonvertinga nagiye mbyerekana kenshi. Niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri JTKTTY TV, nagusaba gukora subscribe kugira ngo utajye ucikanwa n'ibiganiro tugenda tukugezaho bijyanye ahanini n'uburyo wakora business kandi ukabasha kuba wakuramo inyungu yawe, cyane ko ibi bintu ari ibintu byiza cyane kandi byunguka. Kimara kugera muri Binance yawe rero kuri Tron, urakanda kuri withdraw. Iyo ushaka kohereza Tron hanyuma ugakanda kuri send via crypto network, kwa ngo icyo uhita ukora uhita ukanda hano handitse address ukashyira ya address wakopinze ya, hanyuma ugahita ushyiramo hano umubare wa Tron ushaka kudepositinga, ariho ugahita ukanda kuri withdraw ukemeza. Gukora raw deposit bikorwa inshuro imwe. Iyo ushaka gukora indi deposit ukora indi account, hanyuma rero ukajya ubona inyungu ya 5% buruko bukeye nuko bwije. Akaraho kakaba ari aka business kazamara igihe kirekire. Ushaka kuhinjiramo rero kanda muri description maze urabonamo link wiyandikishe utangire ukore iyi business. Ushobora no kwinjira muri group ya WhatsApp, link iri muri description nanone, cyangwa se ukaduhamagara kuri 0787 333 3031 ushaka kumenya byinshi kuri business za online. Njye wundi Jet ndabakunda cyane.